Yes, nane kanongere ngusuhuze nkwani kazo mukunzi wacu dama kudukurikira umunsi ku munsi. Kangubwira ngo rwagaciro cyane no baramaze gukanda subscribe anga ku Nasho TV show. Birumvikana urwagaciro cyane rwose ndagushima nivuye inyuma. Ndagusaba nawe ugiye kubabana natwe kano kanya akaba ari ubwambere ugiye kubana natwe ndetse mu ngoni ibiganiro byiza bigenda bicanga ku Nasho TV show. Ndagira ngo ukore subscribe ndetse kuri aya makuru tugiye kwa twakibandaho. Na makuru akomeje kugenda aratitiza ibinyamakuru byo bitandukanye by'umwihariko mu gihugu cya Congo. Cyane kuri munda batura basaze cyane kuno atangaje inguru muri Kongo yamaze kuba yahura n'ibyago bikomeye cyane. Ni inguru yakomeje kugenda iravugwa ko Felix Antoine Tshisekedi yaba ari umutinganyi hara ku butaka bwa Kongo kubera ko yafashwe asa nk'usomana n'umusore umurinda ku butaka bwe. Ni byinshi rero biri kuvugwa, amazina ya umusore turaza kugenda tuyagarukaho ndetse n'impamvu ibi bintu biri kuvugwa ndetse no waje kubivuga icyo yaragamije. Gusa nanone ntabwo biremezwa neza ko byaba atari byo kuko nagihamya ariko yaba atabikora kuko nyine inkuru yasohotse yanditswe n'umunyamakuru kandi ukunzwe mu gihugu cya Congo. Ni inkuru yanditswe kare ubwo Felix Antoine Tshisekedi yarageze ku kibuga cy'indege i Kinshasa. Nibwo rero uyu mujepe usa nk'umurinda Papa Tambwe kuko nibyo zina ry'uyu musirikare umurinda nibwo yaje kumwakira ku kibuga cy'indege ndetse yuzuye ubwuzo. Ubwo bahuberanaga rero umufotografi yaje kuba yafata ifoto Felix Antoine Tshisekedi ameze nk'urugusomana n'uyu JP umurinda Papa Tambwe. Nibwo rero iyi foto yashyikicikana ku magoranyambaga ndetse bahita bandika ko Felix Antoine Tshisekedi ari umutinganyi ku butaka bwa Congo. Ni inkuru nyinshi rero ziri kuvugana muri Congo ku baturage ndetse n'ibitekerezo bagiye batanga. Ibyo ni byo ngira ngo tugarukeho kano kanya. Ndagira ngo ukore subscribe niba uri mushyashya kuri channel akaba ari ubwa mbere ugiye kubana natwe mu nguru n'ibiganiro byiza bigenda bicicikana angaha ku Nasho TV show. Wahisemo neza uwo wamaze kubakora subscribe nawe usanzwe udukurikira umunsi ku munsi ariko ukaba utarakanda subscribe. Ndagira ngo nawe ukande subscribe kano kanya kugira ngo turusheho kubana gatanu ku kandi ndetse mu nguru n'ibiganiro ukore naho ngaho kukazogera. Ko nubundi wamaze gukora subscribe anga ku Nasho TV show rwose baramaze kubashyira itafari ryawe ahangaha. Ndagira ngo rero ubikore aka kanya kugira ngo tujye tubana gatanu ku kandi baramaze gushyira itafari ryawe ahangaha ku Nasho TV show. Ni inkuru yakomeje kugenda iracicikana ku butaka bwa Congo by'umwihariko guhera saa sita z'amanywa. Imbwi inkuru yasohotse ariko ikaba ibaye trendy muri uyu mugoroba ubwo abantu nubundi baba bavuye mu kazi basa nk'abitegura kuba bareba ku matelefone yabo ngo barebe ibintu byiriwe. Natwe nibwo iyi nkuru isa nk'itugezeho kuko nibwo yanditswe n'ibindi binyamakuru byo mu Rwanda nga Rwanda Tribune ndetse n'ibindi binyamakuru byaramugagoma Kivu Morning Post nayo yanditse iyi nkuru kuko ni inkuru akomeje kugenda iracicikana ku mangora nyambaga ndetse babyibaza bavuga ati byaba ari byo ko yabarakasa mutwe twaba tugiye kugusha ishano muri Congo. Rero inkuru iragira uti Perezida Felix Antoine Tshisekedi ubwo yari yagize ubutembere bw'ahantu hatavuzwe uzwe kuko wanditse inkuru yanditse ari byo akuramo natwe tubonye inkuru nyina ariko yanditse akigera ku kibuga cy'indege ara nubundi ikinchasa yaje kuba yakakirirwa n'umwe mu bajepe bamurinda ababita Papa Tambwe. Nibwo rero uyu mujepe yaje kuba yahoberana na Felix Antoine Tshisekedi bigaragara ko nyine harimo umubano udasanzwe kuko nubundi so wenyine ahubwo buryo cyamuyambire kandi ari umujepe umurinda ndetse ubona ko begeranye kuminwa ndetse kubera ko hirya yaho hari abantu benshi cyane ari nabyo byavuzwe ko byaba babikoze nyine kugira ngo kubera ko ku Rwanda hari abantu benshi babizi neza ko batabibona ariko umufotografe aho bita abapaparazi yahise amujyaga pica rwose arangije agakubita ku mbuga ze avuga ati kabaye noneho rwose perezida wacu si ibyo akoze biragoye. Felix Antoine Tshisekedi rero kuri ubu inkuru ziri kumuvugaho nuko ziri kuvuga ko yaba yabaye umutinganyi ku butaka bwa Congo babagushije ishyano. Ati rero ifoto ubwo yayifataga yabonaga nyine ari ifoto idasanzwe abona ko rwose arimo akantu kuko nawe ibaze umujepe umurinzi wa waraje arakuyambiriye wenda sinzi wenda ngafite n'iki nawe uri perezida uvuye hano runaka uramuyambire n'ubuzingagiye kugukorera ibiki. Kandi murabizi ko perezida habagomba kubamo umwitangirizwa by'umwihariko hagati y'abarinzi benyere kugira ngo agende atekanye. Noneho rero ibaze umurinzi ugeze ku kibuga cy'indege arakuyambiriye yambiriye nuje kugutora ndetse ari kumwe nabandi barinzi benshi ibyo bintu wabifatanye ibiki. Uyu mupaparazi rero we yahise avuga ko akimara kubona iyi foto yavuze ko atayita ayireka gusa akimara kwishyira hanze abantu nyine bakomeje kugenda bayibazaho ndetse bavuga ati uyu mugabo yabaye umutinganyi. Nguko rero ibintu bimeze
gusa umufotografe we yaze atabwa muri yombi n'inzego z'umutekano ngo nago byakabaye ngombwa akashyira ifoto hanze nk'iyi y'umukuru w'igihugu cya Congo by'umwihariko asa nk'usomana n'umuntu kuminwa kuminwa n'uyu mugabo rero bita Papa Tambwe umurinda n'ubundi we asigara hara mu rugo rwa Félix Antoine Tshisekedi ubundi we amurindira hariya Kinshasa gusa nabwo ajya apfa kuharenga kiretse Félix Antoine Tshisekedi ngo yifuje kujyana nawe nkuko abasesenguzi bakomeje gusesengura ati si foto imwe yonyine harandi mafoto menshi yagiye agaragara Félix Antoine Tshisekedi yerekana umubano udasanzwe ku bagabo ngo ni nawe mpamvu rero biri kwemezwa ko Félix Antoine Tshisekedi yaba ari umutinganyi ngo nanubu nabwo biremezwa kuko nyine bari kubyibazaho kuko bari kwibaza impamvu byaba bibaye kuki yaba yarabuziki kandi mubizi neza ko afite umugore gusa kuri ubu ngubu Félix Antoine Tshisekedi nyine nibyo ari gushinzwa ntabwo biramuhama ariko bishoboka nabyo ko byaba ari byo kuko abantu benshi nabonye barabigize umucyo kuba umutinganyi nsigaye mbona na gishya kirimo ku bantu babifata uko bishakiye babigaragaza nyine uko bashaka bakavuga ni ibi bintu nibyo ugasanga nyine umuntu kubura umutinganyi na kintu na kimwe bikubungamiyeho niyo mpamvu Félix Antoine Tshisekedi kuba ari gushinzwa ibingibi nabwo ku bantu bamwe nabwo ari igitangaza ahubwo bamwe bakomeje kugira nyine babyibaza bavuga ati byaba ari byo cyaba ari ikibazo nawe urabyumva nyine perezida muzima y'igihugu cya Congo cyaba ari ikibazo gikomeye cyane nawe ibaze naba ari byo biri kumuvugaho araba ari ikibazo ndakubwiza mukuri rwose ndagapfusha rukara nguko rero inkuru iri kuvugwa kuri mu perezida Félix Antoine Tshisekedi ati ni umutinganyi abaturage basaze bavuga ati byaba ari byo rwose twakora uko dushowe akegura ndetse na bamwe mu bayobozi bagira uti ibi byaba ari byo rwose twaba dusebye abandi bakagira uti ibi byo rwose ntabwo sinzi nuko twabisobanura byabite isoni ndetse n'ikibazo gikomeye muri Rwanda gusa nanone uyu mu fotografe wafoto iyi foto we abungu bari mu nzego zibanze ubwo ni kuri polisi niho ari kubarizwa ibibazo gusa wari gusubiza ko ntabirenze ibyo yakoze n'undi wese yabikora ari gufotora kuko babemerewe gufotora ifoto yariyo yose ahubwo bagacaguramo amafoto nyina ari butukika bare bashyira hanze kuko nawe niba yabikoze akabikora muri Rwanda nago byatuma mu fotografe atabishyira hanze kuko nawe aba yabikoze kandi akaba n'ubundi yabikoze abizi neza ko bishobora kuba byajya hanze. Uru rukundo rero biri kuvugwa ko rwa barakasa mutwe ku butaka bwa Congo byatunguranye cyane abantu bicho ariko byibazaho abaturage bagize ati mani dufashe rwose dusange atari byo abandi baragira uti ati twatugushyigishano abandi ati ntago ari byo birumvikana ko buri umwe wese nyine ari kuvuga ibye gusa biraza kuba bigiye hagaragara mu kanya gatoya ni nayo mpamvu guraritse ngo ubyo gatoya urakora subscribe ahangaha kuna Show TV Show ngubwira ngo rwose yamaze gukora subscribe waramaze kuba warashyira itafari ryawe ahangaha ndakubwira ngo uri agaciro cyane rekame nkuretseho gatoya mukanya gato turagaruka mu nkuru zirambuye z'uyu mugabo ndetse ni naho yaravuye turatumaze gucukumbura buri kimwe cyose ndetse n'amakuru afatika noneho kabisa kuri uyu mugabo turebere hamwe gusa n'urumva ko byaba arakasa mutwe n'ukuntu yigize wa danje ku gihugu cy'u Rwanda avuga ko nyine intambara rwose azayiteza noneho bya byose bigiye kumupfa na ni nayo mpamvu rero bamwe n'ibyishimo abandi n'uburakari ku muturage we byo birumvikana n'uburakari bukomeye cyane sinzi niba yashimishwa no kumva ko perezida we yaba yabaye umutinganyi ni ikibazo gikomeye rero ku butaka bwa Congo ndakubwira ngo kora subscribe angaha kuna Show TV Show share comment aho ngo kazugira nduze kubyibagirwa ciao ciao.